Turongeye turabasuhuje, inshuti bavandimwe, bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi, nk'uko duhora tubibifuriza. Iyi rero ni kampani yanyu ya Nzuri Business Group Limited, ibagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa, ariko kandi tukabashakira n'ibyangombwa byo kubaka, tukanabubakira mu buryo bugezweho nk'ubu ngubu kandi bitabahenze, ari nako kandi tubasha no kubamanagingira imitungo yanyu itimukanwa, tukabafasha kuyibyaza umusaruro. Komeza rero kandi subscribe cyangwa se s'abonner ku bakoresha ururimi rw'Igifaransa, tujye dukomeza kubana gatanu kuri gatanu. Ntiwibagirwe gukora share no gukanda ku kazogera. Yes, iyi nzu rero muri kubona ku masikirini yanyu ni inzu nziza cyane cyane cyane, ikiri nshyashya, yubatse mu buryo bugezweho n'ibikoresho bigezweho kandi biramba. Iyi nzu ikaba iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati, mu karere ka Kicukiro, ahazwi nk'i Kanombe kuri kaburimbo. Iyi nzu rero ikaba ifite ibyumba bine binini byo kuryamamo, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger ndetse na cuisine ifite na stock. Si ibyo gusa kuko ifite na annexe ifite icyumba, igikoni cyo hanze, douche na toilette byo hanze ndetse na stock. Ni nako kandi ifite chambre principale rwose irimo akabati keza cyane k'imyenda, ari nako ifite parking na jardin bihagije. Iyi nzu rero turayigurisha, iyi nzu turayigurisha kandi amafaranga atari menshi. Mbibutsa yuko iyi nzu iri no muri zimwe zigezweho ziba zifite balcon hejuru ya salon, aho ushobora kwicara ufatira icyayi, usoma igitabo, ufatira agakawa, uganira n'inshuti n'abavandimwe rwose. Iyi nzu rero turayigurisha nk'uko mbibabwiye, kandi turayigurisha amafaranga make cyane. Wakwibaza uti nangahe? Nta yandi, ni 150 miliyoni z'amanyarwanda zonyine ziri négociable, 150 miliyoni ziganirwaho. Iyi nzu ubasha kuyegukana muri karitsiye nziza yo kurereramo, hafi y'ibikorwa remezo byose. Iyi nzu ntigucike. Niba wayikunze waduhamagara kuri 0788486797, cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa kuko ushobora kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X, hose hose twitwa Nzuri Market. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Komeza ukande subscribe cyangwa se s'abonner ku bakoresha Igifaransa, ukore ku kazogera, ukore share, tubane umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu. Ciao ciao, iwacu umukiriya ni umwami. Ni karibu cyane, turabakunda.